Nakubwiye, hanyuma ibindi ukurikirane umuntu wakwibye. Niyanga kuyishyura, niyanga kugufasha ko ubwumvikane bw'ibyo yatakaje, turahita tumuha igihano cyo kumugira umusazi, noneho upfa hano inzoka ayifatwa n'ibindi. Umunsi wose yiriwe ahangaha. Ariko nyine inzoka yo yari inamuriho tu, natwe twagize ubwoba, twashatse kwirukanka cyane fresh. Yego. Ikibazo rero ubu ngubu ko bari buze kuvuga, abantu wenda badukurikiye bati: "Uyu nguyu uri kuyimukorera gutya, yihindagura gutya, nawe abifitemo uruhare." Wowe ufitemo uruhe ruhare bino bintu? Okay, njye nta ruhare mbifitemo kuko aba ari akazi kacu nyine. Umeze fresh. Igihe nitwa Junior, umusore wanjye utajya imigozi muhambira. Ikindi, kuba kumushwi simuhweza gaca. Merry Christmas to you, umwaka mushya muhire kuri mwese, ndetse na Noheli nziza. Ndabizi ko yabaryoheye cyane. Rero tumeze fresh twese hano kuri Five Guys TV. Reka dushimire abantu ni ukuvuga ngo ibintu twari twiyemeje byo kurangiza uyu mwaka dufite 100,000 subscribers cyangwa se abadukurikira, ibintu twabigezeho, biri no kurenga. Ubu ngubu murabona ko ibintu bimeze fresh cyane. Reka mbashimire, ngiye no kubahereza video ibashimira cyane nateguye, ariko uyu munsi inkuru abantu bampaye ndavuze ngo ntago nayirarana ntayibagejejeho. Mumeze mute aho muri hirya no hino ku isi? Umuntu turi mu ideni rya subscribe, yikandeho ukabyarawe n'ubundi, eh? Ikandeho, ikandeho, tuvemo ideni, nibyo byiza cyane. Rero nitwa Junior nyine, sinjya muri mpambira nkuko nari mbivuze. Turi kumwe n'umudamu hano w'umusirimu umeze fresh cyane, umudamu ufite ibibazo, wamamagara avuga ati: "Junior, bino bintu ngomba kubikugezaho nkabikubwira cyane cyane cyane." Ko mubizi ko iyi modoka ni ibintu byoroheje ra? Hari akantu nambaje kubereka kwanza ikiganiro mbere yuko gitangira. Turi mu igaraje, turimo dukamera imodoka bibye umuntu. Uwo bibye ni uyu mugore wicaye hano. Simbizi niba ari umugore cyangwa ari umukobwa, ariko tugiye kubanza tumuvugishe kwanza. Muri aho, muri aho? Muraho neza. Amakuru yawe? Amakuru ntabwo ari meza. Witwa nde kwanza? Banze wibwira abantu. Nitwa Uwineza Diane. Ufite imyaka ingahe ngubu? Mfite imyaka 32. Uri umugore, uri umukobwa? Ndi umumama. Uri umumama. Rero twari tumaze kwereka abantu ibibereye mu igaraje, urimo uvuga uti: "Umuntu wanjye gutya na gutya, nuko twagashyize imbere, wenda tubizanye nyuma bino." Ariko banza usobanure ubundi byakugendekeye bite? Naguze imodoka, nshaka umushoferi wo kuyiha ngo ajye ayintwarira mverise, tuvugana ko azajya mverisa 20,000 ku munsi. Umushoferi dukorana ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa gatatu, tangira kugenda ndiganya, ndi kugenda ndamubura. Ngo noneho bigeze aho, ukwezi kwa kane ndamubura burundu, ukwezi kwa gatanu ndamubura burundu. Amezi amaze kuba amezi 6. Mwaya 6 ni 3 yonyine namubonyemo, andi 3 naramubuze, ntago nzi iyo yagiye. Na GPS yari mu modoka nayo ntago nkibasha kuyikontorora ngo nyibone, narayibuze. Uretse gato, imodoka ni iyawe wowe, ni wowe nyirayo? Imodoka ni iyanjye, ni njyewe nyirayo. Komeza, wari uvuze uti na GPS ni uko. Ubwo rero nkaba nari nje kwitabaza umuganga ngo ndebe ko yamfasha mbashe kugarura imodoka yanjye pe, kuko ndababaye, mfite agahinda. Imodoka narayibuze, amfashije yamubufasha imodoka yanjye nkayibona. Okay, ubwa mbere tubanza tukwihanganisha, ariko imodoka yawe wenda ni ubuhe bwoko se? Watubwira plaque n'ibiki n'ibiki kugira ngo umuntu abimenye neza fresh. Imodoka yanjye ni ubwoko bwa picnic. Watubwira kuri plaque yayo nyuma yo ku ubundi ni ukuvuga ngo wowe ntago ari wowe wayitwaraga, wari wayihaye umuntu? Nari nayihaye umushoferi Rutamisiye Jean Claude. Naramubuze, ubu ntago nzi ahantu aherereye. Yaguhaga angahe wenda? Twari twavuganye ko azajya mveresa 20,000 ku munsi. None ikibazo ni ikihe rero? Naramubuze, naburanye nawe. Ukwezi kwa mbere twarakoranye neza ari kumverisa, ukwa kabiri ari kumverisa, ukwa gatatu atangira kugenda ndiganya, ngenda mubura. Amezi 4, ukwezi kwa kane. Ngenda ndamubura gutyo burundu. None amezi 6 amaze gushira, ntago ubu ngubu ntago nzi ahantu imodoka iherereye, naramubuze. So ubwo rero abantu mudukurikiye, uyu mudamu aravuga ati yewe ndi gusoza umwaka nabi, niguriye ikinyabiziga cyanjye fresh ngira ngo kijye kimpereza umusaruro, ndangije umuntu mpaye ikinyabiziga akajya agira gutya akanteka imitwe ntanyishyura, ati imodoka narayibuze. Akibara kuvuga iyo story y'imodoka twavuze tuti nka 5, reka tuhagere tujye gukurikirana iyo nkuru. Turi kumwe n'abagabo babiri hakurya aha ngaha, ntabwo mbizi ko ari abagabo ariko nuko mbona ari igitsina gabo nyine tu. So rero nibo twari tuje kureba, uyu mudamu niho ari avuga ati mbere yo kujya mu bavuzi ba gakondo kujya kubaza bino bintu, tangazamakuru mwe muhari kugira ngo ibintu bice mu mucyo. Muraho muraho neza, amakuru yanyu ni amahoro rwose. Babita bande rero? Njye nitwa Mutabazi Mbangukira rwa Muhizi rwiza bwa Mukasa. Ni amazina uniswe n'umusaza, dore nguyu ni musaza wanjye nawe ngo yarahari. Ahubwo ndi kugira ngo kubera ko ariwe wampaye ubushobozi, hari nawe ibi byose, ahubwo mubwire uwo wegera inyuma gato ukuremo izo nkweto. Wegera inyuma gatoya. Okay, reka tubanze dusuze n'umusaza ariko. Muraho muze. Muraho neza. Amakuru. Meza ni meza. Witwa nde rero? Banyita Mukemba Kembe bwiza bwa Mukasa. Ese we ko mufite amazina agoranye? Mukemba Kembe. Twagusanze hano rero ndetse n'umuhungu wawe hano ku ruhande, ko mucanye muratetse? Ntabwo dutetse, ahubwo uri kubona ari umuriro w'ubutetsi. Ntabwo ari umuriro w'ubutetsi kuko nta biryo biriho. Ahubwo ugomba kubibazaho neza witonze, ntabwo ari umuriro utava ngo tongera kuvuga ngo guteka uri hano mu gicumbi cyacu, kuko nta byo guteka birimo. Hano ibi bikoresho bihari nibyo gufasha abantu bafite ibibazo. Waba ufite ikibazo cy'amarozi, waba wibwe, numva ko n'uwo mu mama atuganye ari kuvuga ko yibwe. Ahubwo ndumva ari cyo kintu twakagombye kugeraho tukamufasha kubona ikinyabiziga cyiwe. Umudamu ati rwose mu nyaranje mu njyana ahantu hafatika ushobora kugira gutya, ubwo ngiye ku giti cyanjye ndamutungukanye. Ni 5 guys, abantu barabizi rwose, ntago turi ba Messi ariko turagerageza tukaranja umuntu iyo ubushobozi tubufite. Mada ntiwagezeho igomba kubera. Ndabizi neza ko bari bumfashe bigakunda imodoka yanjye nkayibona. Ngaho tanga icyifuzo ubwo ngewe ubwo mbivuyemo, uretse kuba gusa mikoro iri buhagume ndetse na kamera za 5 guys. Nshaka ko haje imodoka yanjye ikagaruka nkabona uriya mushoferi wantwariye imodoka ikangarukira. Bayitwaye igihe kingana gute bayitwaye? Ni amezi 6 nzanye umushoferi. Mubuze. Yari umushoferi wawe biri aho ngaho nk'uko umuntu aba afite imodokari agashaka umushoferi. Niko byari bimeze. Okay. Kuvanga ikintu ushaka ni ukongera gusubizwa imodoka yawe, cyangwa ushaka ko n'umushoferi tumuguhanira bikagaragara twamuhaye n'igihano nk'umuntu wibye. Tuyo umuntu yibye tumuha igihano, uwaroze tumuha igihano, abajura n'umuntu wagize nabi. Umuntu wese wagize nabi tumuha igihano, tukagaragaza n'ibyo bintu yibye twe tubigaragaza ku karubanda. Ntabwo ari ibintu byo kunyura hirya cyangwa kunyura hino tukubwire ngo uzategereze ejo cyangwa ejo bundi. Ni ibintu biba bigiye guhita bikorwa ako kanya. Waba wihishe, waba wagiye hanze y'igihugu, waba uri mu Rwanda, waba uri muheha, ahantu hose wajya ugomba kugaragaza ko hano dufite imbaraga, dufite n'inzo kuri kuzibona. Umuntu wagutwariye imodoka rwose wazanye amafaranga yo gusuzuma ngo tumushike tumenye ahantu ari. Amafaranga ko nari nyafite kuri telefone ntabwo ari menshi ku buryo twe umuntu iyo yageze hano ntabwo bigombera amafaranga yo kuri telefone. Umuntu utanga amafaranga kuri telefone ni umuntu uri nko mu gihugu cya kure, cyangwa umuntu utashoboye kuba yagera hano, bamwe dufasha online tukagufasha utari bugufi. Ariko wowe kuva waje ugiye gushaka, twe ntabwo dusuzumira amafaranga nk'ayo kugura iyo modoka yawe, ugiye gushaka ubushobozi bw'ibihumbi 20. Numara kububona urakuramo izo nkweto wambaye, nurangiza ubushyire muri rino hembe iri uri kubona, urangiza urirambike hano, uvuga ati babyeyi nje kugira ngo mumfashe muri modokari yanjye. Ubwo bushobozi bw'20,000 wabuzanye urabufite? Ndebe ko hari ayo naba nitwaje mu gikapu. Nari nyabonye. Batware bakuru, ndashaka ko mungarurira imodoka yanjye nkabasha kuyibona. Hanyuma rero ambura izo nkweto zawe. Hari ikintu wambaye nk'impeta cyangwa cy'icyuma ku kuboko? Ntacyo usibye udukomo twonyine. Hanyuma rero twe muze turashaka kugira ngo tugaragaze umuntu watwaye iriya modokari. Tugiye gutuma iriya nzoka imwe iriya ntoya, kubera ko n'ubundi ariyo y'abajura, usibye abarozi nibo bazi iriya nini. Ndagira ngo uzane iriya mbehe. Tugiye gushikira uyu muntu tumenye umuntu aho uyu muntu watwaye imodoka aherereye. Tugiye kugufasha muko mura, tugiye kugushikira, tugiye kugufasha. Ukoresha ihembe iyo ugiye gushikiraho, ukoresha ihembe. Mushike bashike bashike umusambo, turebe ko turi buze kumufata. Tugiye kohereza ya nzoka ntoya, niyo iri buze kugira ute. Urabanza uhuhemo uyu muti, uhuhemo nka gatatu kugira ngo tubone uko tumushikira neza. Kumva? Yego. Urakoresha aka kantuza ramwirambe bya bintu no kwigisha, ariko ujye ubikurikirana neza, ntuzagira ibyo wibagirwa. Dore ndi gukura kuva mu nzira, ibyo nakwigishije byose ujye ugenda ubikora, nzabigusigira. Dore sinkireba, dore ubu ndashaje. Jugunya muri iyo mbehe, iryo hembe ubanze ubikoze muri ako gati ugiye gukoresha ushika, kugira ngo iriya nzoka yacu igende neza n'umusambo neza. Urabyumva neza? Yego ndabyumva rwose. Umuyasize twa ducenceri, urahuhamo naho gatatu, huhamo. Ibintu uravuga, ibintu uri buvuge, ubwo nawe urabizi, narabigusobanuriye. Iriya nzoka kugira rero ngo igende neza, urayihereza ko igenda iritamiye. Yego. Iritamire kugira ngo ikore urugendo rwiza. Ishira aho ngaho. Ushaka watangira gushika. Shika shika shika. Mukobwa, urimo uranyumva neza? Ndabumva babyeyi. Umusambo ry'umujura ashike neza kugira ngo bavuze ko yitwa Jean Claude nde Mutamisire. Turashaka kugira ngo iyo modoka y'abandi watwaye aho uri hose n'aho muri n'iyo modoka uhita ugaragarira aha ngaha tubone n'ahantu uherereye. Turakubwira igihembo ugomba gutanga. Ugiye kugenda ahantu kugera imodoka uri kubona ririya garage niryo bayishizemo, hari ibiri kureba muri ririya garage. Kaniyo dore ngiyo imodoka ngiyi uri kuyibona, bayibonye ngiyi imodoka yanjye dore ngiyi. Ubwo rero tugiye gutuma inzoka yacu, ugiye guhaguruka ugende ku igaraje. Iryo garaje turaguhumura inzu, uragenda ukuyobora aho urahita ugera ku iryo garaje, urahita uhasanga umuntu uri kwigaragura wambaye inzoka. Iriya modoka ni iyawe. Umusaza naguhereze. Vuga ngo jya tambura tambura. Jya tambura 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 tambuza ubutambuzi bugenzi bwa Mukasa ugereye amahoro. Sawa. Wowe ugiye kugenda, ibyo ugiye kugenderaho urabyumva neza. Aka ngaka shiro gatatu gashyira mu ishakoshi, ugiye kugenda n'umuherekeza wacu, inzoka urayisanga yamwizinzeho. Yego murakoze. Turakubwira turaguha umuti ugira ute dufasha kugira ngo uriya mujura wacu agaragara kandi tumukoze isoni. Urabyumva neza? Murakoze. Uragenda tuvugana kuri telefone turaguhamagara. So abantu turi kumwe tugiye kujyana n'uyu mudamu agende. Muri make ni ukuvuga ngo iyi nkuru irangire turebye ese ni gute biri buze kugenda. Ni Junior, ni Five Guys, turahabaye. Tugiye kohereza inzoka yacu, murajya kuhagera. Uranyumva neza mukobwa? Tugiye kohereza inzoka yacu, urajya kuhagera. Iyo nzoka ubwo tugiye kuyohereza, turagira ngo aribwo mubona tugiye kuyohereza. Twebwe dukoresha urushiko rw'amahembe n'inzoka, ariko nk'umujura wibye nako kanya tugiye kumwoherereza inzoka. Genda ugaragaze uwo mujura rwose Cobra. Mu masaha y'ijoro nibwo ngira ngo iyi video twatangiye ari ku manywa, ariko nibwo tugeze muri ya garage uyu mudamu avuga ko imodoka ye muganga yamubwiye ko imodoka ye irimo. Amugabo batubwiraga ngo bohereje ngo umuvandimwe nguza ngo kubikurikirana. Murabona ko ni umuntu w'umugabo rwose wambaye inzoka mu ijosi. Mu by'ukuri gukamera bino bintu ni nko kwiyahura. Wa mudamu twavugaga nguyu hano yamaze kuhagera. Mada wabonye shoferi? Mva namubonye pe, dore shoferi n'uyu niwe wampemukiye. Yitwa Rutamissier Jean Claude. Uyu mugabo ko ndeba afite igikoresho hariya mu ijosi giteye ubwoba, ngira ngo mwabantu mwe mumbabarire sindi bumuvugishe rwose. Abantu mudukurikiye mumbabarire sindi buze kumutunga mikoro, nawe ari uri nge waba wiyahuye. Murabona ko abantu bahuriye mu igaraje na masaha ya nijoro. Imodoka y'uyu mudamu muyirebe neza ngiyi hano, bari batangiye kuyihindurira plaque irapfutse, amatara bapfutse, ibintu byose birapfutse. Abantu bahuruye kugira ngo barebe iki gikorwa kiri kubera hano. Murebe iri kwitabwaho imodoka y'uyu mugore. Nyuma yo kubona imodoka yawe uri kwiyumva gute? Ngiye negereje nyine ngo avuge ambwire impamvu yabikoze. Ngiye kuba muvugisha simuvugisha reka reka. Nta kibazo ndavugana nawe. Ariko ambwire impamvu yampemukiye, impamvu yari yantwariye imodoka kandi twari twagiranye amasezerano yuko agiye kumbera umukozi akampemukira bigeza nkaba ndinze guca muri ubu buryo kugira ngo mbashe kubona imodoka yanjye. Umuntu aratugurishije aratubwira ngo nimwijyane w'umuganga tuza twenyine. Urabona ko mu by'ukuri ibyo niyo mpamvu navuze ngo mikoro yanjye sinyegereza kuri uyu mugabo kubera ko yambaye inzoka mu ijosi. Aravuga ati nimugende. Uyu mugore ngo aramuvugisha kuri telefone rwose. Imodoka yibereke di. Imodoka dore ngiyi rwose bari barimo baradekora bayihindura ibintu byose. Mugaragaza ubundi imodoka cyangwa ikinyabiziga bundi kirangwa na mote na plaque. Murebe neza plaque rwose bari bamaze kuyikubitaho. Bahinduye ibintu byose. Ariko ndaza gufata n'umwanya wenda mvugishe umuntu uri kuyitaho agira ibyo atubwira se byagenze bite. Murabona ko abaturage bose bahuruye hano baruzuye. Ngira ngo wahamagara wa muvandimwe njyewe kuko ndashaka kuva hano. Ngira n'inama abantu muba mwumva mwatwara utuntu tw'abandi, mwarahagurukiwe rwose, mwarahagurukiwe. Yitabye hanze ariko nigisiyo ntabwo ari kuri. Nari ndimo mbwira abantu nti bantu mugira gutya mukajya kufata wenda ibintu bitari ibyanyu rwose mwokabyara mwe. Iyo ibintu nk'ibi byakubayeho, uyu mugabo murebe neza, inzoka irimo iramutemberaho uko yishakiye rwose pe, irimo iramutemberaho ngo ntabwo iri bumurekure ngo mpaka imodoka isubiye kwa nyirayo. Mwa bantu mwe mwihangane mujye murya utugabuye. Mu by'ukuri ibaze ufite umugore n'abana, ubundi ukagaragara ahantu nk'aha, inzoka yaje muri buno buryo ariyo ikwifitiye ku giti cyayo, wakumva umeze ute? Reka tubivuge nk'abantu, waba uri umunyarwanda, waba uri umurundi, waba uri uwahe, ariko mbwira ukuntu waba wiyumva. So rero dutange message ivuga ngo iyeranje ujye urya kagabuye. So uyu mugore yari yabitubwiye kare ku manywa y'ihangu, kuko ahantu turi tuhageze bitinze, haciyemo igihe kitari gitoya, kuko byamaze kuba nijoro. Urumva twakoze urugendo rurerure, imodoka y'uyu mudamu iri kwitabwaho, muri kubireba. Turashaka kugira ngo tumenye ibintu biraza gukemuka gute, biragenda bite muri makeya. Allo? Muga ko nahageze none ko wa mugabo namubonye. Wa mugabo wamubonye? Ni namubonye. Yego. Ibindi amafaranga aza kubishyura kuri telefone ye nari nakubwiye, hanyuma ibindi ukurikirane wakwiye yanga kumufasha ku bwumvikane bw'ibyo yatakaje. Yego. Turahita tumuha igihano cyo kumugira umusazi, noneho upfa hano inzoka ayitwa n'ibindi bintu by'ubusazi. Yego. Ntamutere utwo twatsi naguhaye. Sawa urakoze. Umwanzuro murafata urambwe. Sawa urakoze. Wa mujura we, wa mujura we. Umunsi wose yiriwe ahangaha, ariko nyine inzoka yo yari inamuriho tu. Natwe twagize ubwoba twashatse kwirukanka cyane fresh. Yego. Ikibazo rero ubu ngubu ko bari buze kuvuga abantu wenda badukurikiye bati uyu nguyu uri kuyimukorera gutya yihindagura gutya nawe abifitemo uruhare, wowe ufitemo uruhare bino bintu? Okay, nje nta ruhare mbifitemo kuko aba ari akazi kacu nyine. Umuntu abakora bisanzwe tu. Yego. Okay, abantu mudukurikiye hano kuri 5, icyo tugiye gukora ni ukureba ese bino bintu biraherera he. Umuvandimwe aravuga ati je ntibinde babampaye ikiraka. Murabona iyi modoka niyo y'uyu mudamu arimo avuga ati njyewe ntabwo nabura imodoka yanjye kandi hari abantu bagomba kumfasha. Abantu baruzuye mu igaraje muri kubireba, babereke neza, kamera za 5 zirahari, babereke igaraje ryabaye igaraje. Umuvandimwe aravuga ati njyewe nahawe ikiraka ntacyo bari buze kundenganyaho. Icyo tugiye gukora tubakurikiranira inkuru mpaka tumenye ngo ese imodoka yasubizwa nyirayo cyangwa se biragenda bite. Okay, ibyishimo ni byose kuri uyu mudamu avuga ati nyuma yo kubona imodoka yanjye ngomba kubyenjoyinga. Uri kwiyumva ute rero? Umva ndishimye cyane pe. Ndishimye cyane kuba mbonye imodoka yanjye. Yego. Uyu mwaka ngiye kuwutangira neza. Yego. Ntabwo ari ibintu bisanzwe ubundi mu buzima busanzwe kwiba imodoka pe, uretse ko wenda wowe uvuga uti nari nayihaye umuntu agira gutya aranjijisha, uri kumva umeze ute? Ndumva nishimye, mfite ibyishimo, ndi kumva ariko nta muntu nzongera kwizera, ntago bazongera kumpemukira ngo bikunde. Ugiye kujya uyitwarira? Ubu ngiye kuzajya nyitwarira. Yego. Nyuma rero yo kuvugana n'umuvandimwe, ariko uriya muvandimwe bagize gutya bakambika iriya nyamaswa, reka bari ko mbyita, Abantu wenda bamucishijemo ijisho, niba afite umuryango cyangwa afite iki, babibonye. Inama wagira wenda abanyarwanda cyangwa se abantu bose baba bumva bafata ututari utwabo? Inama nabagira rero ni ukuzajya bakoresha ukuri, kuko ubu hari abantu baje bo kudufasha bafite ubuhanga, bazajya babatamaza ibyo bakora, ibyo baba bakoze bashaka kuduhemukira, bakabatamaza. Nese buriya ntiyasebye, buriya yasebye, yasebeye mu bantu, ngayibaze n'undi babimukoreye kuriya, n'undi bakabikora kuriya, kiba ari igisebo baba bari guharabika bagenzi babo. Njye inama nabagira ni ukutabyongera, abantu bajye bagerageza baba bizerwa. Muri make nta muntu ugomba kurarikira ibitari ibye, we ni ubyita. Nawe ntukararikire ibitari ibyawe, ahubwo kora cyane ugere ku byawe. Tumera nkaho wenda tugana ku musozi kugira ngo nivire hano, ni amasaha y'ijoro. Ubwo uriya muvandimwe wagize gutya gukorera ibi bintu ni gute wamubwira iki? Namubwira nyine akagenda agakora, agakura amaboko mu mufuka nimba ashaka gukora, akagura iye modoka cyangwa agakora ibindi bintu, izindi business, ariko atagiye mu guhemuka. Nese harazi ko azacika uriya muganga. Hari abantu bo kudufasha bahari, uriya muganga arahari, yabikoze, aramutamaje, arafashwe, n'undi azajya guhemukira gutya azafatwa n'undi gutyo, ubundi ibisambo ntago byagakwiye kuba bihari. Tugere kuri muganga, ubwo muganga uramushimira ute rero? Ndamushimira cyane, ahubwo kamuhamagare muvugishe, mushimire, mubwire ko n'imodoka nayibonye. Nta kibazo, mpita ntanga ka message igihe ari guhamagara. Abantu mwe wenda muba muvuga muti jewe ndarya ntakoze, mwoka mwe nyine muhigahige, byarakomeye. Niyo mpamvu Junior mba ndaye imihanda, no kubera ko mba ngira ngo mbashe kubona ibirayi byakibwa, niko njye numva mubivuga. Biba byiza rwose iyo wakoze ukarya utwo wakoreye, nibyo byiza cyane uko byabimeze kose, nubwo warya duke ariko twawe ku giti cyawe, sibyo byiza. Ntabwo ari itaba agiye kwitaba. Ako ari igikorwa umuntu agukorera ukaba utazakibagirwa mu buzima. Allo? Allo. Muga, imodoka yanjye nayibonye, urakoze cyane pe. Imodoka yawe wamaze kuyibona? Imodoka namaze kuyibona, wa mugabo namufashe. Ubwo rero ukuntu bimeze? Yego. Amafaranga wari waciwe. Yego. Wagombaga kuba watanze imodoka yawe uyibonye, nawe wari watanze urayazi. Yego. Turagira ngo ayo mafaranga wewe uraza kuyaduha mu buryo bwo twavuganye, urakoresha telefone cyangwa uze kutureba ku kazi n'ubundi, byose urabyemerewe. Nta kibazo muga. Uranyumva neza kuko twewe. Yego. Dore nibyo ndari nagusobanuye yuko uvuga ngo abantu ngo ngo wagiye ahantu biranga, ariko tuwe hano iwacu n'ibyanga, waba uri muri Amerika, waba uri muri Kenya, waba uri muri Tanzania, waba uri muri Sudani, waba uri ahantu hose waba urimo. Yego. Uranyumva neza? Ndakumva. Tuwe niyo duhamagaye, niyo waba udahari, niba udahari nuko wari wanze kubyizera, ariko turagufasha, tube tudatumwe n'amahembe cyangwa n'iriya nzoka ubonye twatumye, na ziriya zindi wabonaga twari tugomba kuzituma, ariko twanze gutera abantu bari bari aho ngaho ubwoba, dukoresha iriya imwe kandi babonye ko ibyawe bigize gute bitunganye. Yego. Ubwo rero ari bagenzi bawe, yaba ufite ikibazo cy'ibyibwe ntugatinye rwose kuduhuza nawe, cyangwa umuntu ufite ikibazo yaba urubyaro yaba iki, dukora tuvura ibintu byinshi bigiye bitandukanye byiganjemo kugaragaza abayobozi, ibintu byose umuntu wagize nabi turamugaragaza, ahubwo na wa mukuru wawe wavuze rwose nawe ufite ikibazo cyo kutabyara nawe umuzane rwose. Nta kibazo muga, murakoze pe, nzajya ndabakurangira ntaribi. Sawa murakoze, amafaranga nzayizanira ejo nzahagera muga, nje no kugushimira, urakoze cyane pe. Sawa urakoze nawe. Yego. Amafaranga gusumba gufasha abantu ntabwo twabusobanura. Yego. Wa mugabo we, nubwo twavuye aho ngaho ndeka nongere nsuhuze, muraho? Muraho neza. Muraho nanone. Ibyo mwatwoherejemo n'uyu ni Junior uriya wari uri mu rugo wa munyamakuru. Umunyamakuru waje hano. Yego. Ibintu muba mubigenje mute buriya koko? We ni ukuvuga ngo dufite imbaraga, nakubwiye ko haba umurozi, haba uwaroze, na bano usanga umuntu apfuye bitunguranye, njyewe ukampamagara ukambwira agashaka kumenya umuntu wanyangirije umwana. Yego. Muzana aho ngaho mu santere nk'uko yagaragaye, akaza yambaye inzoka, abantu bakamubonera ku karorero. Abo ari bo bose, yaba uwaroze, yaba uwibye gutyo byagaragaye, yaba n'umuntu wakuze, n'abakobwa bano bazinze n'abagabo nabo rwose ndabazingura bagashaka bakabona iki urubyaro n'abagabo. Yego. So reka shimire cyane tuba turi kumwe, izi nimero uyu mugabo avuze urazisanga ku kiganiro Fresh, ubundi umuhamagare baze bakugera ahantu uri ubafashe. Turashimiye cyane ko turi kumwe. Mada urayampa ariko urampa amafaranga y'ukuntu ngorobereje hano rwose, uwo mukupe ubundi wishyure. Shimye cyane ko tuba turi kumwe, ni fresh cyane iyo ibintu wapanze rwose ukagira gutya ukabona biciyemo, biba byiza cyane. Abagabo reka mve hano batankora mu mufuka bakansaka rwose, harimo bamwe numva barimo bankorakoraho. Ndabashimiye cyane. Mada nizere kuri buze kumvugisha ariko murakoze cyane. Murakoze cyane. Birakunze. Yego. Ukeneye uyu mugabo ukoze kino gikorwa cyo kugarura iyi modoka yakogira hirya gutyo bereke di kinyabiziga buriya. Urahamagara kuri zino nimero nyine narimvuze, we yivugiye haruguru, ni nimero 2 ni Tigo ndetse na MTN. Ndabashimiye cyane, nitwa Junior Sinjya muri migozi mpambira. Love you so much.